byaba ari ingorane ariko ngo ibitangaza ni bitatu. Igitangaza cya mbere ni ukuzimira mu ijoro, zaba ari igitangaza pe. Igitangaza cya kabiri ni ukubona Yowa wari uzi ko atazagerayo. Igitangaza cya gatatu ni ukubura Yowa wari wizeye ko azaje, ariko ikizaba kinejeje muri ibyo byose ni ukwibonayo. Ibindi sinzaba ndi kubaririza ni iki? Nicyo gitangaza kizaba kinejeje. Yaba buri wese yarwanaga intambara mu mwatumva Yesu yavuze amagambo amwe ati niyo yari kuba umwe nari kuza kumutsinda. Reka rero natwe tuvuge ngo muri uwo umwe ninjye wibe ninjye w'imbere, kandi umwami Imana azabidushoboza mu izina rya Yesu. Nimugoroba ejo twarebye amagambo avuga ngo ntagahoraga hanze, sibyo se? N'aya materaniro ari hafi kugera ku musozi. Ibi nabyo bigomba kugira icyo bigusigira. Niba aya materaniro hari abo yari yararyoheye, hari abo yaratangiye gusharirira bati tuzahora muri diri yo mu gishanga igiye gukurwa. Ariko reka mbabwire, igihe Mose na Eliya bamanutse mu ijoro basanze Yesu ku musozi, Yesu yahindutse ishusho irabagirana. Yesu yari yajyanye na Petero na Yohani na Yakobo, maze ngo aba bantu uko aba bahamya bari bavuye mu ijoro, muzi ko Mose yagiye mu ijoro anyuze mu rupfu, Eliya yazamuye mu ijoro ategereza pe. Aba bose ni abari bari guhamya, bari guhamiriza umwana w'Imana uburyo yabakomeje. Mose amubwira ati ngo umwana w'Imana ibuka unzamuye ku mpinga ya Pisiga, ibuka unyereka igihugu cy'isezerano ngakireba kikanezeza, nkagusaba tuva Yesu mbabarira bikandagiza n'ibirenge. Tumva icyo mwavuze ntabwo mbivuguruza, naraguhuye ngo uzakirebesha amaso ariko ntuzakigana. Ariko ngo Mose yari yahawe ubwiru bwose, maze bakubara kubwirwa amagambo menshi, maze Mose arananirwa bari ryamiye agendera ko Satani baraje rero ati intumbi ni yanjye. Yesu avuga amagambo akomeye ati Satani umwami Imana aguhane uyu ni umushumuku we mu muriro. Byari byari byabazanye kwari ukugira ngo wibutse umwana w'Imana uburyo yabakomezaga bati nawe uzakomere, kugira ngo abigishwa be bamenye ubwiru bwa Yesu bw'ibigiye kumubaho, kuko benshi bari bazi ko ari ubutware agiye kugabana ubutware. Bamwe basaba kuzaba abaminisitiri b'intebe kwari kugira ngo bamenye ubwiru bwazanye Yesu atari ubutegetsi bw'isi. Petero yabonye ukuntu ari byiza, ari kumva aya magambo, ari kumva ukuntu atuje ati mwana icyatubera cyiza ni uko twakwigumira. Ati naca ingando yawe iyawe n'iya Mose n'iya Eliya. Rero natwe icyakatubereye byiza ni ukwigumira, kuko tugiye kujarwa byaha ko bidashobotse. Rero reka tube ku musozi ariko turi mu mwuka, sibyo? Dushake tube turi mu miryango yacu ariko twibuke ko twari turi ku musozi, tuzirikane mu mwuka. Rero twitonde, niba uyu munsi tugeze ku bwami bwa nyuma, tugeze ku mano, ntabwo tukiri ku birenge byose, ibyo byarashize, tugeze ku mano kandi amano ntakiri yose. Rero buri wese akasobanukiwe azirikana ko amateka yose agiye kurangira vuba. Agiye kurangira, igisigaye ni imitegure. Uyu munsi tubarashyira ahandi, musore yarasabye ahantu. Nuko umunsi umwe yari avuye mu rugendo, inzara iramufata iramurya, arareba ati sinjya kwa mabukwe kandi bitabu ko birushijwe ubu ndagirane ati siyi nzara nimara kuharenga ikambaguza nkaja kwiba ahandi. Ati kagenda nje kwa mabukwe, maze umukobwa yari ari gukubura agiye kubona abona ishuri isa nabi n'umugabo umusabye, maze ahita yirukira mu nzu.
yakinga umusore araza agisuhuza ati muraho buri umwikiririza mu kwigera ku muryango yumva impumuro y'imineke babandi bafite amazuru ahumura yumva imineke uyu musore atumva bigaragara ko ari imineke none si ko ari ntabwo ariyo ndayihabwa nanjye ari gukomeza kuvuga ngo muraho umukobwa nawe uko umusore yinjiraga mu muryango nawe yabirigitiye mu mbere kandi nakuvuga ngo yego umusore nawe aba yageze mu kirambi ari kuvuga ngo muraho rekaga imineke irakomeza irahumura abareba byo hejuru abana baragataza agatoki karatukuye atangira amanura umuneke wa mbere amaze kwizera ko nta muntu uriyo kandi nyamwari ariyo ari mu mbere nuko atanura umuneke wa mbere arawurya cyangwa igishishwa akijugunya mu mbere nyamwari aragifata atanura uwa kabiri arawurya igishishwa akijugunya mu mbere nyamwari aragifata yari y'imineke myiza itanu nyamwari ibishishwa ntibigira gute nuko arangije itanu amaze kuyirya ati aho nari mfunze nyamwari aba ariko uyu musore arangije arasohoka yari azi ko ntawe amubonye agisohoka wa mukobwa aravuga ati ibi ntacyo bimaze bigaragara ko uyu muhungu wanjye inzara yari imwishe kandi n'ubundi ntahazi kamuhamagare mugaburire arya hajye umukobwa w'abasohotse umugaragaza ku irembo ati yaba mwana wa mwana w'urupfu umusore mu gusubiza amaso inyuma abona umukobwa uhagaze mu muryango ati garuka si umuryango yari kwiruka yaragarutse ati n'ubundi ndabenzwe birarangiye araza aricara umukobwa arateka aramugaburira ararya arahaga arangije ati genda ariko akimuhamagara kimubwira ati umukobwa umusore uhungu wa mama ukagaruka umusore yari yanze kugaruka amwereka byarushijwe amwereka umusore ati namwaye nasebye kansubireyo musaba imbabazi azinyime buriya arambenze undi igisambo kandi ni inzara igirana nuko arangije kumugaburira umusore aramubwira ati mukobwa wanjye uzamfatire iwanjye undi ati nzabifata umukobwa wanjye nawe arataha ntakuvuga ubukwe barashingira ntakuvuga sibyo bibaho rero bibaho ari maze kugera mu rugo rwe maze yakora akantu yakora ikosa maze umugabo akamwitegereza ati nanyuzwe nari byo bibaho bikomeza imyaka irataha icyo akoze cyose umugabo ati nanyuzwe nari byo umukobwa bigeze igihe nawe yibaza ibyo umugabo ari kumucurira ati ngo hari abari ingendo bananyuzwe nari byo cyangwa ibigamba ndabirambiwe umugabo ati nanyuzwe nari byo umukobwa arahambiye aje iwabo ati nshobora ntabwo nshoboye sinshoboye umugabo uri guhora arancurira nanyuzwe nari byo rero nzwe nyayijya ibyo si n'ibiki umukobwa we yari yarabyibagiwe nyamara umuhungu ntiyigeze yibagirwa umukobwa yaribagiye ariko umusore ntiyibagiye kuko abakobwa b'imana n'abahungu b'imana bibagiwe ariko umusore yesu ntiyibagiwe nuko arangije umuhungu aje gucura ageze rero batumva tubwire icyo uri gupfa n'umukobwa wawe bati mukobwa wapfuye iki n'umugabo wawe ati umugabo wawe icyo amaze cyose nako ari cyiza nako ari kibi aba ari kubwira ngo nanyuzwe na bibya ati ibyo nanyuzwe na bibya ni ibiki maze umuhungu amarira y'abaga batembaje mu nda yari izo agaragara avuga ati nk'icyo nicyo nshobora kujyana atumva ndagushimira ko wambikiye ibanga ariko ugiye gutuma undi mwana atumva mukobwa impamvu ukora ikintu niyo cyabikoza nkakubwira ngo nanyuzwe na bibya niba ukurya munsi kigusabye niyo uri iwanyu
kinjira mu nzu uri mu mbere uriyo harya imineke njugunye ibishishwa ubishyikira ibuka ngarutse nkakubwira ngo usangire iri banga buri ibyo wakoraga byose nibukaga wa munsi nakwibuka ibanga wangiriye nkavuga ngo nanyuzwe mu iryo maze umwana w'umukobwa nawe arwararize ati buca ahubwo n'ibyo watekerezaga nawe ukagira ngo ni ibindi uri kunshurira nyamara icyari cyaranejeje uwo muhungu ni wa munsi so ukinezeza yesu ni wa munsi murabwira ngo ntabwo igitangaza imana ari uko umunyabyaha akoze ibyaha igitangaza imana ni uko umunyabyaha yihana yesu rero anyurwa na wa munsi burya munsi ni umuva mu bitekerezo kandi nawe ni ukuva mu bitekerezo urabyibuka maze ukayongera ukavuga uti inshuti yanjye yesu nanyuzwe mu iryo naranyuzwe buri igitambo cyawe cy'ikaruvari cyaranyuze maze nawe wakwihana yaza ati mukobwa wanjye nanjye nanyuzwe narirya umunsi wihanaga rero muri uyu mugoroba reka buri wese imana imuhe kunyurwa ikintu kijya kwica abantu benshi ni ukutanyurwa ni ukutanyurwa ikintu kijya gutuma abantu batagera muri kanane yo mu ijoro ni ukutanyurwa impamvu abantu bari kwicana impamvu abantu bari kwira ni ukutanyurwa iyaba buri wese yanyurwaga nk'uko abayeho ni ukuri ijoro ryatebutse umunsi wawe rero ni ukuvuga ngo mbere y'uko ubwoko bw'imana buva mu Egiputa hari icyo imana yakoze ngo nandiko uko ubwoko bw'imana bwiteguye kuva mu Egiputa ari isi ya none uri gutaha muri kanani yo mu ijoro hari icyo imana izabanza gukora hari icyo imana yakoreye ku banyagiputa abantu bose batumvira imana hari icyo imana izakora aba banyagiputa bari gutuma abisirayeli badataha aba banyagiputa bashaka abisirayeli bagumye mu kuba mu bucakara imana iraje igiye kugira icyo ikora igihe hari abisirayeli barimo ubwato bwari bubajambije maze barasenga bataka batakambira imana ubona n'uyu munsi niba abisirayeli kwa mu mwuka mu by'ukuri nibasenga mu mwuka no mu kuri bazatabaza imana imana izatabaza umunsi w'ubukwe bwayo wicara imbere mugomba guhamagaza imana igatabuza ubundi hari igihe iyo umukwe asabye si byo niba uje gutebutsa ubu si byo si niba uje gutebutsa ubu rero igihe ubwoko bw'imana turi gusoma mu kuva cyangwa dusoma mu kuva igice cya karindwi igihe imana yaje gukura ubwoko bwa isirayeli mu Egiputa aba banyagiputa bari barabujije amahoro ubwoko bw'imana babakoreshaga uburetwa n'ubucakara barabakubitaga ibiroko bakamara kubakubita kandi bakanabumba maze abisirayeli batakira imana imana irumva imana irareba ibyo abanyagiputa bazadukorera byose imana irabizi hanyuma imana izaca inzira yaciye inzira mu nyanja itukura ni iyo nyanja y'ibigeragezo imana izaca inzira nuko imana imaze kumva ihagarutsa umunsi iramuhagurutse ati mose mose ati kame ati numvise gutaka k'ubwoko bwanjye ndakwinginze haguruka ukure ubwoko mu Egiputa mose aravuga ati mpamvu ngitete mpamvu utazi kuvuga nzahagarara imbere ya farawo nkanjye wagombaga kuba umuhungu we kazamusimbura ku butegetsi nkaba naratorotse uko nitaje imbere ya farawo maze imana ibwira mose ati icyo ufashe ni iki mu ntoki ati ni ingona ati wayijugunye hasi ingona ihinda iki inzoka inzoka ikamira amaso mose aba yigiyeyo imana iti muva mose nawe ufata iyo nzoka mu ijosi yaje gufata inzoka ikasama imana iti mabuza ngo ayifate mose afashe mu ijosi inzoka ihinda iki ati nawe agenda imbere ya farawo mose rero amaze gutanga ubwitwa
kwitwaza ngo ntazi kuvuga imana yafite izumva wabusa umuvugizi wanje aroni mwene nyoko azaje uzaje bavugana nanje ibyo mubwiye ubwira bose mu aroni aroni abibwire ne farao baragira bati rero imana ndiho yadutumye uwiteka yadutumye maze farao aravuga ngo ndiho ni igiki uwiteka ni igiki Mose yajugunye inkoni hasi ihinduka inzoka farao ati sibukoze ati bapfumu banjye namwe abakorikori nimuza maze nabo bajugunye bakoresha ubupfumu bwabo n'ubumaji bajugunye inkoni zabo zihinduka inzoka ariko igitangaza cyabaye ni uko iya Mose yaziriye Imana yajyanye Mose farao aranga yanakura ku bwoko bw'Imana n'ubundi ba farao bari kwanakura ku bwoko bw'Imana Afarao wakomeje gukandamiza ubwoko bw'Imana. Imana iri gutanga umuco wa Farao bakawukandamiza. Nyamara Imana byanze bikunze umuco wayo uzagaragara. Imana ibwire Mose fatiye ubone yawe. Icyago cya mbere Mose yarambuye inkoni ku mazi amazi ahinduka iki? Farao ati siri ati n'abapfumu banjye babikora babikoze bagerageje kubikora bigira bite birashoboka icyago cya kabiri ni uko yabwiye Mose gukubita hasi maze itaka rirazamuka rizamuka n'ibikeri ibikeri no kwa farao no mu mbono no mu buriri kwa farao akabamo iki ati sibyo n'abapfumu banjye bagira bate icyago cyakurikiyeho ni icya gatatu yakubise inkoni umukungugu uyimukinda ngo ariko abapfumu barabigerageje bigira bita bitumva ibita ntitwabishobora naho imana yo mu ijuru biratangiye icyago cya kane hatera ibihugu n'ibisazi byateraga ku buryo ibi bisazi by'ibihugu n'ibiriyinga irasora igihugu Icyago cya gatanu hatera umuryango umuryango ni indwara yatewe mu matungo yose arapfa Icyago cya gatandatu hatera ibisebe no kwa farao wagera ibisebe farao yariye ibingibi ngo byageze igihe aje arihanishwa nuko ibyago bimuriho ngo yamara gusaba Mose tumureba nabwiye Imana yawe dukize ibyago maze mbarekure mugende yamara kuba Imana yamara guturisha ibyago farao ati simbarekura hari abantu benshi mwanduzwa n'ingorane zamara gushira bakisubirira abantu bameze bate icyago cya karindwi hatera urubura icyago cya munani hatera inzige icyago cya cyenda icyago cya cyenda hatuza umwijima kwa farao hawubwira kabiri kandi abandi ari kumana icyago cyacu cyaherutse cyatumije ubwoko bw'imana buva mu Egiputa bugataha iwabo Imana yavuze ngo iki cyago mbere yuko kiba yagombaga guha amabwiriza abisirayeli Imana iri gutanga amabwiriza iri guha abahungu n'abakobwa bayo kwitegura ubukwe bugiye kuba kandi iyo umukwe bugiye kuba umugeni agura ibyambarwa agura ibikoresho Imana iri kudusaba kugura ibyambarwa Imana iri kudusaba kugura ibikoresho Imana iri gusaba gutabura agatimba ariyo mitima yayo byose umugeni aragenda akigera avuga atakanaro kankwiye ahari uyu munsi muri kwigera buri wese ari kwigera akaraba ko agatima kamukwiye twese anaho udupima tuzadukwira imico yose izadukwira nuko atanga amategeko avuga ati mbare iki cyago kigiye kuba abisirayeli mwitegure nimukenyere bagira bate imana ivaho nimukenyere ko turi hafi kwimuka nimukenyere kandi mwambare inkweto mufate inkweto kandi buri wese araba umwana w'intama cyangwa umwana w'ihene utarambara umwaka kandi buri wese awurye ushire utarashobora kurya mu muryango we imiryango ibiri ufatanye kandi izo nyama imbuto zazigiye zitetse ahubwo muzazirye zokeje kandi izo nyama nimutavuna igufa niyo mategeko bahaye kandi izo nyama muzazirishe imboga zisharire umutsima udase kandi muzazirye mukenyeye muhagaze
akwicara kandi amaraso muzaba mwakuyemo muzasinda kumaniza z'imiryango ngo hari abanyagiputa baje kurunguruka bari guhengeza ngo abarebye iby'abisirayeli bari gukora nabo barabigana barangije mu gicuku byari mu gicuku marayika murimbuzi araza abana b'imfura bose uwavutse ari imfura yaba umugabo yaba umugore wavutse ari uwa mbere n'umwana we bose bapfagaza ari imirambo mu buriri bose bapfa kandi n'uburiza bwose bugiye buta burapfa maze mu gitondo mukafara wabyutse kureba mu cyumba cye asanga umukobwa wanahereza pe yapfuye ati narakubwiye wa mugabo nakubwira ngo turaba abantu bagenda urangu urananira waragira abantu ya yipfa yanjye nta wundi mwana afite ati gisigaye ni wowe kandi ibyo yavuze byaratashye nuko farawo ahita asohoka ahamagara mose ati ngaho nimubabwire bagende ati ibyo murasaba byose babibahe buri musirayeli wese ese ntimunyagikuta icyo ushaka kuko imana yabahaye itegeko rero abisirayeli bava mu Egiputa abanyagiputa bamaze guhamba no gushingura bamaze kurira abana babo bati turi ibicucu ntabwo bapfusha bariya bantu turabarekuye ubwo tuzakorerwa n'abandi nyamara amatwi ari gupfa biyumva iki imvubu ninde mifuka ugaseka ugakina ntuzi icyo uri gukina na cyo igihe byabonye ngo bizaba byasutswe ntuzibuka ko wahoze mu n'umuhanuzi bari abakurikira bageze ku nyanja abisirayeli batumva dore ingabo za farawo ziraje imbere n'inyanja hirya no hino n'imisozi bose ahagaze mu bundi bw'imana ababwira ati mwicecekere mwiturize murebe icyo uwiteka ari bukore ati guhera uyu munsi nta munyagiputa muzongera kubona mu maso none uyu munsi rero ubwoko bw'imana ubwo abisirayeli bagiye kuzamuka bagiye gutumbagira ikirere hari icyo imana izakora mu banyagiputa abanyagiputa abanyagiputa banze kwihana badashaka ukwirwanya ukitsinda ni intambara y'utuzindi zigeze kugera gute zigeze kubaho reka wibwire kureka ibyaha bigaragara biroroha nta n'urugamba rubaho ariko kurwanya umutima ni intambara urawurwanya ukagira ngo uyu munsi ndangize ejo bikaza ejo bikaza gutyo kurwanya ukitsinda ni intambara y'utuzindi zigeze kugera gute ibyashowe igice cya cumi na gatandatu haravuga ngo ibyago by'imperuka ni ukuvuga ngo ubwoba ubwami kugira ngo ubwami buhanguke ingoma yatizigiye kwima hari icyo izakorwa nishye numva ijwi rirenga rivugira muri rwa rusengero ribwira ari umumarayika barindira iti nimugende muvuge mu isi izo nzoga ndwi z'umujinya w'imana uwa mbere aragenda asuka urwajya rwa mu isi abantu bafite ikimenyetso cyangwa inyamaswa bakarabya n'igishushanyo cyayo bafatwa n'ibisebe bibi bikomeye abantu bafite ikimenyetso cy'iki cyangwa inyama twasanze ko ikimenyetso cy'imana ari iki mbaha n'amasabato yanjye wowe ikimenyetso hagati yanjye none niba imana ifite ikimenyetso cy'imana niba ikimenyetso cy'imana ari isabato ikimenyetso cy'inyamaswa ni iki asigira inama zo guhindura ibihe ni iki ni ukuba ari ikimenyetso cy'ubu butegetsi ntabwo ngo ubutegetsi inyamaswa zigereranya ubutegetsi ikimenyetso cy'ubu butegetsi ni uko bakuyeho isabato bagashyiraho icyo kuko rero nyagasani yesu yagize ate yasutse ni ukuba ngo ikimenyetso cy'imana ni isabato ikimenyetso cy'inyamaswa ni icyuma abantu rero hano baravuga ngo abantu uwambere asuka urwajya rwo mu isi abantu bafite ikimenyetso cyayo nyamaswa bakarabya n'igishushanyo cyayo ni iki
kimenyetso ni kimenyetso nicyo igishushanyo niki buri igishushanyo cyanje niki ni foto z'umugongo uramutsubanye foto yanje wasanga rinje ariko ndiwambira ngo ndaho ngo bwikiririze sibyo nubwo ifoto yanje ni igishushanyo none igishushanyo cy'ubutegetsi niki si ikibazo se urabona ibyo nabyo baza niba ikimenyetso cyayo ari icyumweru none igishushanyo cy'inyanya cy'ubutegetsi ni ubuhe abantu bafite ikimenyetso ndetse bakabanya n'igishushanyo cyayo ni ukuvuga ngo igihe ubwoko bw'imana bwahigwaga hari umugabane wavutse nyuma wavutse uwo mugabane ni ubwoko bw'imana bwahizwe ni ukuvuga ngo iyo bavuze ijambo ubuprotestanti bisobanurwa ngo ni abantu bahakanye inyigisho ziro abahakanye nabo bamaze guhakana bavuga yuko abantu bapfuye batadusabira abantu nabo bazongera ibyo bahakanye bongera babisubiremo ni ukuvuga ngo rero igishushanyo cy'inyamaswa n'icyumweru ikimenyetso cyayo ni ukuvuga ngo ni ubuprotestanti kubera ko uyu munsi bari gusa nabo bambara nkabo bose ko namwe turi kubigana iyo winjiye mu nsengero zabo usanga bambaye nkabo basoma bisa nkabo bambaye amakanzu nk'ayabo ibyo byose ni ibimenyetso ubu bamaze guherekeza ibiganza ubu ni ugushingira umukobwa wabo baza bagashingirira mu rusengero rwabo nabo bagashingirira rero abantu bafite ikimenyetso cyayo abantu baruhutse icyumweru babishaka hari nabo bazabihatira abo bazabihatira n'abafite y'imitungo niyo mpamvu uyu munsi mugomba kugira ubwenge mukagira ubwenge nk'inzoka mukabanga inyuma zitagira amahugurwa ukavuga uti ibyo mfite naho babinya naho banyica nzapfa nyirigi kuko mu ijoro mfite ubundi butunzi noneho uwa kabiri asuka urwabya rwe mu nyanja yiruka amaraso nk'ay'ibumbe ikintu cyose cyo mu nyanja gifite ubugingo kirapfa kigera gite kirapfa uwa gatatu asuka urwabya rwe mu nzuzi n'imigezi n'amasoko na byo bihinduka amaraso wumva marayika w'amazi hariho na marayika w'iki hariho na marayika w'amazi arangiza ngo bari kubahatira kunywa amazi nyamara marayika w'amazi nawe tuzi ati marayika w'amazi ati unywa amazi ateretse ati mva kuyinywera icyo mva imyaka n'imyaka amaze imeze n'amazi gateretse sinabaye iki uretse uzabona icyo wabaye warare uriya kandi wahozeho kandi uzahoraho uri umukiranutsi kuko kwari kuba bitegetse bavushije amaraso y'abera n'ay'abahanuzi nawe ubahaye amaraso ngo bariwe banywa nibyo bibakwiriye numva igicaniro kivuga ati ye mwami imana ishobora byose amateka yawe nayo ukuri no gukiranuka nuko marayika wa kane asuka urwabya rwe mu zuba ruhava kokesha abantu umuriro abantu basoma icyokere cyinshi batuka izina ry'imana ishobora kubateza imiryango ntibihana ngo bayihimbaze marayika wa gatanu asuka urwabya rwe ku ntebe y'ubwami ya ya nyamaswa ubwami bwawe ukiriki ku ntebe ya bwa butegetsi bwa butegetsi bwahinduye isaha ukaba ukayishyira ku cyumweru ni ukuvuga ngo mu ruhererekane rw'abapapa uko bagiye bakurikirana kuri papa wa 33 witwa Silvestre wa mbere ariwe wambaye ikamba rya mbere ry'ubupapa ni ingofero bambara ifite ingerekera ya 3 ivuga ngo uri mu cyimbo cy'imana munsi y'isi mu cyimbo cy'imana mu isi na hehe niba wambara rero waryambaye nuko ayifasheho icyumweru akuraho isaha avuga ngo wajya agasanga yezu yagize ati ntabwo hari abandi bari ku rugi itabashizeho wowe uri ku rugi ibyo wakuye niyo mpamvu ari igishushanyo cyawe
Jerem mundu ya yuwa kira wali utonga, tukutonga na siki utonga ni bichi. Wala miyole wesi ni wabzinzi. Watsi migati, ijia kurapfu mwela yu wanda. Shaba tisa ni jichi. Bahakisa anukuli. Uriwese, akisa emira yu magara. Ili ya kila geza laya, ukuli kusha agara gara. Hei, hala hatu kwa yugirisha, wala jenda marare gavarese, masu mwelezo wala na asana hagara, akirega, mwareche mitege mse nige jitu. Provisi kwa nige jitu, alikishu mizata wana. Hago tumu kwa nila wani. Nuga wana tuli jeo, nuga wana tuli wachi, kuko na wana gari ya za muta kumusaza ni waigini, waliko wana kwa ninga mwazishu. Tuko kwa ninga mwazishu. Mwazishu mwazirahari, usi. Hari ufama yufuga ngu, nabaya kuretse, gato. Aiko nza huga kwa ngu fito rukombo zibuenji. Iju mwizabari mwezengini hongesu. Kujira ngu tibu, maanza li tureche. Maanza li rebi songabo. Yungwa, li reba yu maruye. Iju mwizu wa chishingono ya yuko makome. Maza duche mwuganda. Aiko mwumuri. Yakuya tayye mwugolo mwihari. Ikama luka. Ijeragu jala na mwayasera manisa mwugolo mwihari. Abini nara tumba. Mwitamure. Hali mwishiti mwinye kwa hachini. Tulaza mwachi reneza mwa mwira mwaji lina ho kujara mwa mbanyari mkumu manuri nare nizo za mwa kujara mwa kada komele kada kuhuye za mwa achili za mwa anza zina mwra mwira zina mwfata zina mwanura zina zina richama zina zina zingoro sinigara mwa mwa hali dodoma nzisa mbanyari ya richama nyewo ni ya richama nyewo Nara nimea, mungu wa fama, mungu wa, satani, mwenye ni kwa zilo njala nzungu. Satani, mwenye waze mwaraza shinama, ati mwaraza anje, mwaza tushimama. Ata ni madini wa sena yifuti, kukwa inishamati nge kwenichi. Ata ni kwa katiko kwa kwa mezisaratu, na kanga, kani na wama ranyanga. Ati mwaza ranyanga, na ashaza kunye wakawa wangura. Ati mwaza waza anje, mwaza tuwatezu mwango. Mwango ni kwa wijeku chikungu mchima. Nyaume kamura nuri chadukwa, tuwagari chadukwa. Ambara soo nga nuri hao. Nchachumura andura. Mkuni kodi kuzira. Mwazi tuwamaga na mwana imana. Waswake mwai madini ya gui. Mwazi mwana imana imbe ukevoke. Malaika, wakatala suku wate wakuna wa yungari ya ya maswa. Wakari kaya uchirumishima. Kuliga mtu malaika nyindini sabo. Kani kuliga kwao. Nini seretaro. Mwabatu kimana nyushu, kimi hani mirimwe? Mwariku wakatenda tu, asuka ugote ya kwe, mwiku wa nuzi, runi nifati, amazi ya wala kamila, kujira nuzi ya wala miliku, ituka, watuki wala sirazuma itegurwe, mwukombo na, mwona mwaka wakaya na maskwa, mwamu ucha kioka, mwamu ka wakaya nyawe, mwamu uko mwona mwaka wakaya cha kioka, mwamu ka wakaya na maskwa, mwamu ka wakaya mwa nuzuri nyama, amamu nyuke nipatu mili, isani michari, kukwari ya mwukari wa taimboni, nikwari nitangaza, nikasanga, wabwa mnisiyo, yose, niwahumize, mwukisha, mwuhambara, wakumusu kwa mewe, maana, ishoa? Mwuka itatu isanichi, mwuka ikwaya itanga, mwusatana ziya na maika umucho, wazama nulanumuri hiyo. Wasatana za mwukati mcha wakirisipo, naashe, na mara ya sunaza, kaza tuzamurewe, richari. Ariko, Ungani tira mbiga mwa satani. Aza yedi ya mbore nwa mbize mita. Shuka. Nchago cha karingwe. Maraika wa karingwe. Afuka uwaja mwa mchirele. Nishkuli na ingari kujia mwisenye wa kuri angeruti. Mira rangi. Mwera. Abume. Uanguye. Abume. Abume ya mbore. Iki imana imani tafuka. Imani ukutanga pitasio. Nchago mwasa kachire mpitasio ima. Yao mwasea kwa jana mvitasio ima. Yao nakashikiri mvitasio. Uyachire. Kani itegure. Yimu unamuwaya mvitasio. Aba nimusha mwuzamu tuwele. Imana raya mwaya mvitasio. Ili kutemu tituwa. Mujeni wanje itegure. Ni hafu kutuwa. Yao yachire tukomba kuitegure. Ike Yohana ingi ishaka. Yao mwasea na mwasea wa waje. Waje kumwa. Wala tamaga ni mitamu
ngo maze Yohana nawe yababona tumwabana b'inshiramu niba wabwiye ngo mungu n'ijuru uzatera maze wayabwiriza neza wanatugira gute tubiriha nta kindi umugeni agomba kwitegura ngo kuriha ugahubwa imana buri hafi kandi nubura kwihana ugahubwa imana burangu bubari hafi bubegereye ntabwo muraba muri kure y'ubwami bw'imana rero ibi ngibi byose ni impaguza ariko ibi byose bizaba ku bana b'imana nta cyago kizengera ihema ryawe bazaba barenzwe nubwo ngo bazaba bari mu gasho kuko ibicanga bimara gusukwa niho bazavuga batumva kubera ku bana b'imana nta mwana w'imana n'umwe uzaba ufite icyago cya mbere n'ibisebe nta mwana w'imana uzagerwaho n'igisebe igihe rero bazaba bari kubona biri kubarya abana b'imana ntabyo wazatangira rwose nta bandi bagutaje imicango n'akagatsiko mugafate mugafunge benshi ngo bazabafungira mu magereza y'ikuzimu ariko ngo bari gutegura ibiryo tuzabibayeho imana izabibagiza ubu bari guhumisha bazi ko ariyo bazahungira bati imana izabajijisha ntibamenye yuko bahumishayo maze ngo bagira ngo bafungeyo abana b'imana baba bagiye kugomora imiceri n'ibishyimbo binini imana iri kubishakira ubuhungiro niba mwite mwumva gusa gusa cyangwa se abye gusa witonde mukomeze muhindire ku mafi urebe icyo uwiteka ari bukore abasaba bari mu mashyamba ni ngo marayika ba marayika bazajya babikorana ibiryo imikati byawe umanitse tuzarya imikati y'abakire umugabo umwe wafite amakosa yari umukozi maze akorera sebuja amakosa sebuja aramubwira ati ngo nta kindi gihano ndaguhana ndagufungira mu kazu ku buryo mu minsi irindwi uzaba wamaze gupfa utarya utanywa amazi utagira aho uje uri muri ako kazu gusa kandi ariho wituma aragenda inzu akazu aragakinga yari afite injangwe ipusi nuko wa mugabo amaze gufungwa uyu mugabo ngo kwa ari muri icyo cyumba akajya ari isengero nawe ugatunga abantu n'ubwo yatabuje ari kundenga kandi mpande uri kubireba ni ibyaha nshinja ntabyo nakoze ariko uri imana nzi yuko no mu magereza urimo wafunguye pawulo na sila ubakuramo mpande nubwo wavuze ngo nzicwa n'inzara ariko mpande ushoboye no kungaburira ujya arangiza gusenga yapfutse iragenda icukura umwenda irawucukura iwukura muri salo inyuma y'akabati kugira ngo shebuje atasigira abona ngo mwinagure iracukura ihinguranya muri cya cyumba wa mugabo afungiye noneho iragenda mu kabati irakarya ipfumuramo mu mwenge ku buryo ibyo bamaraga kurya basigazaga maze ipusi ikagenda niba bipakiye imigati bamara kurya mu gitondo bamaze kunywa igikoma ya pusi ikagenda urupaki rwasigaye ikarutema ikagenda iri kurwana narwo muri wa mwina wa mugabo yaje kubona akabona ishashi iri guhinguka agakurura yakurura wapusi ukarekura kuko yumvaga ko akuruye wa mugabo akabona n'igipaki cy'imigati yarangiza akongera ati yesu ati ndagushimiye kuko ngaburiye bikongera saa sita baje kurya bakarya yapusi ikareba umusore bashigaje ikarufata kuko uzi ko mu gitondo yamugaburiye imikati ikarwanya nayo yagera kuri rwa mwina ikerekeza y'umuneke wa mugabo agakurura urusero rukaza akarya akavuga ati yesu ndagushimiye kuko ungaburiye yapusi ikigendera gutyo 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 ari kurya ariko ni ukuvuga ngo wari imikati akarya n'imineke nta cyapa cyinshi yagiraga arahora hejuru riramutunze igihe kigeze bati mufungure yambakuremo intumbi mvemo mu gukingura basanga umugabo yarabyibushye bati watubwira ku mpamvu utapfuye nuko udatabuje nzi yuko ntaguhemukiye nubwo undega ibirego bitari byo ariko ijoro rindi hafi wahicara hano imiyenga saa sita uzaza ugingure ukingure nica ruceceke yakora iki kingaburiraga ya saa sita wa mugabo baraje ati ngaho tuza ukanya wa muhungu yabaga ari kureba muri ka abona umuneke agura ukuhusa aba arakuruye iyi pusi yamaraga kumuhereza abonye
ikareba ko yacu ikindi irangiza ikisubirirayo amaze gukurura ya pusi neza na gahabwa shebuja koko warabarari cya gipusi co muwe ati nabitse ko uzapfa noneho ubwo ibiryo byo muwace niwe w'ubiryaga ubwawe n'ipusi yanjye bityo rero ukamubwira iby'ijuru riratangaje muhonire yagaburiye Eliya igikona kikagenda aho bari kotsa burushete kikaza kikabanza gucaza kikamanza cyahura umuyaga ubaho babagaho maguza kikaba cyajanye umushyito cy'ingenda cy'iyiruki baje kureba mu kitujyana iyi nyama kikajanira Eliya akarya baba bari kotsa imigati igikona kikaza kikamanza cyahura kikabapakoza cyapakoza inyama kugira ngo cyose kikaba cyajanye imigati cy'ingenda baje kureba bagasanga imitsima yagiye natunze rimwe natuza tugororoka gusa mugume ku birindiro mugume ku isoko kandi muri uwo mushira inyota izina rya Yesu kaba muri mugoroba mbere y'uko tugiye gusoza turasaba iriya korari y'abahamya baraturirinda indirimbo imwe tuza gusorezaho